yesu nashimwe ubuntu bw'umwami wacu yesu kristo ni mubane. Twishimiye kongera kubaha n'umunsi Imana iduhaye kugira ngo tunezererwemo dukore ubushake bwayo. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi tugiye tuganire ku ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe, ariko turaza gukoresha ubundi buryo tubaye bushyashya kugira ngo twangurane ibitekerezo. Nikaze rero, tubaye ikaze mwebwe muri hafi yewe ni mpuzapatike Agape. Nishimiye kubana namwe. Nikaze abari impande zose zitandukanye, inshuti zacu mudukunda, natwe turabakunda. Tubaye ikaze rero, tubaye ikaze kugira ngo tubane muri uyu mwanya mwiza wo kugirana tubwirane ibyo Imana ishyize ku mutima. Rero turi kumwe muri iki kiganiro, tugiye kuganira tungurana ibitekerezo, tubaze tusobanukirwe ijambo ry'Imana n'ibyo imitima yacu ifite kuvugana namwe kuri uyu munsi. Rero nikaze kugira ngo tuganire. Turifite insanganyamatsiko ivuga cyangwa ikiganiro tuzagenda tugira mu byiciro cyabaza mukristo cyangwa mukristo baza cyangwa ni muri ubwo buryo mukristo baza. Tuzagenda tureba byinshi, tuzibaza ibibazo, tuzatumira abantu batubwire icyo babitekerezaho n'icyo bivugaho kugira ngo tungurane ibitekerezo, duhugurane, dufashanye n'iko ijambo ry'Imana rivuga kugira ngo tuzagere aho Imana twifuza. Imana ishimwe cyane. Tubaye ikaze na karibu kuri Agape Live Rwanda. Nikaze cyane. Tugiye kubaza ibibazo bitandukanye, dushake n'ibisubizo. Turagerageza tubaze wowe nkubajije. Nakubaza ikibazo cya mbere, nakubaza ngo mu magambo makeya, inzira igana mu ijuru, inzira wowe iyo urebye igana mu ijuru ubona ari iyihe, kugira ngo tubwire abadukurikiye. Ubundi twumva byinshi, tujya tubwirwa byinshi. Wowe bavuze inzira ijya mu ijuru wumvamo iki mu nzira igana ijya mu ijuru? Wumvamo iki wowe? N'icyo ubitekerezaho, n'icyo ijambo ry'Imana ritubwira? Uragerageza muri make utubwire cyane. Hari icyo yarukomejeho, tubwibajije ikibazo cyiza twanasubiza kugira ngo dusangize bene data. Murakoze cyane. Rero hari ikintu dushaka kuvugaho, kandi koko nibyo iki gisubizo kugira ngo tugisangire. Niryo ni ipfundo ryiza ry'umuntu utangiye iby'uru rugendo rugana mu ijuru. Yaragize atubaza ikibazo, aravuza ngo niyihe nzira ijya mu ijuru? Ni ikibazo cyiza muribaza mukristo nk'uko ikiganiro kivuga. Nanjye navuga kuko ni ikibazo cyiza dukwiye kwibaza kandi tugasubiza kugira ngo tujye mu rugendo dusobanukiwe, twamenye, kandi koko bikagira umumaro. Rero inshuti mudukurikiye, kandi nk'uko mutubajije ikibazo, hari umurongo nifugira ngo dufate muri Bibiliya twifashishe. Turasoma ubutumwa bwiza bwa Yohana, bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, ibice byaho 14 guhera ku murongo wa 6. Hari ijambo rivuga neza na definition y'inzira ijya mu ijuru. Haranditswe ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawajya kwa data atamujyanye. Mwasome ni Yohana 14:6. Haravuga iyi definition, iravuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawajya kwa data atamujyanye. Rero iri risobanura neza ubusobanuro nyabwo bwo kujya mu ijuru. Ni Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, n'inzira n'ukuri n'ubugingo, kandi ntawajya kwa data atariwe umujyanye. Inzira yonyine ni uguca muri Yesu, niwe rembo. Niko mpamvu muri Yohana 10 ku bice 9 aho ngaho haravuga ngo hari abantu banyuze inzira itariyo, bajya gusimbuka inzira itariyo, baca inzira zitarizo. Yesu aravuga ngo abo barasimbutse, ariko inzira nyayo ni ukunyura mu irembo rifunganye. Iryo rembo ni Yesu Kristo. Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, ntawajya kwa data atamujyanye. Inzira ijya mu ijuru ni imwe gusa, nshuti zanjye, bene data mukurikiye. Ntukujya kureba mu ijuru, n'ugureba, nukunyura muri Yesu. Niwe rembo ry'intama, niwe rembo rijya mu ijuru. Imana ibamugisha kandi murakoze cyane.
akoze cyane. Hari icyo mukomojeho muravuga ngo yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, niko agerageje kutubwira. None wowe tukubajije mu magambo makeya, yesu yatubwiyeho ntabwo nuwahe, ni ikintu se, ni umuntu. Watubwira yesu ni muntu ki, ni ikintu giki se? Mu magambo make wowe iyo bavuze yesu ubyumvamo iki? Yesu ni iki, kugira ngo dusengere n'abariya basobanukirwe bamenye ibyo ari byo. Yesu ni muntu ki? Tubwire uko ubitekerezaho no kubyumva. Murakoze cyane. Murakoze cyane, warumbajije ikibazo cyiza kandi dushimiye umwanya mwiza mwaduhaye kugira ngo tuganire kuri iki kintu. Warumbajije ngo yesu bavuga ko ari ikintu, bamwe bakavuga ko ari umuntu, abandi bakavuga ibintu byinshi bitandukanye. Rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana uko ribivuga, turisobanure neza. Yesu ni muntu ki? Yesu ni muntu ki? Yesu icya mbere ntabwo ari ikintu, ni umwana w'Imana kandi yabaye imfura. Reka tubivuge, ne kubisobanura, ne gutanga ubusobanuro budashingiye ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ribivugaho iki? Yesu ni iki? Ni muntu ki? Reka dusome twumve ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Tumve mu bice byaho, igice cyaho cya mbere umurongo wa 35 hari icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. 35 haranditse ngo Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho. Haleluya. N'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, nicyo kizatuma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Reka nsubiremo aka kantu ngo nicyo kizatuma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Nuwera niyo definisiyo marayika amanutse kubwira Mariya, aramubwira ngo yewe Mariya we, uyu mwana azitwa uwera, azitwa umwana w'Imana. Yesu Kristo ni umwana w'Imana kandi nuwera. Ibyanditswe byera mu byabanje mu butumwa mu bitabo bibanza, mu gitabo kibanza muri Yesaya yaberabivuzeho mu bice 9 umurongo waho. Dusomye muri Yesaya ibice 9 umurongo wa 5 nawe yabivuzeho neza. Yesu amuvugaho nk'ubuhanuzi bwatambutse mbere. Hari icyo yabivuzeho, yaravuze ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza. Haleluya. 1 umujyanama, 2 Imana ikomeye, 3 data wa twese uhoraho, umwami uhoraho. Yesu arera, Yesu ni umwana w'Imana. Yesu amuvuzeho, Yesaya aramuhishuriye, wamuvuzeho ibintu bikomeye. Aravuga ngo twahawe umwana w'umuhungu. Yesu ni umwana w'Imana wigaragaje mu ishusho y'umuntu kugira ngo abone uko aducungura. Rero bene data, Yesu ni umwana w'Imana. Yesu ni umwana w'Imana, ikindi ni uwera. Yashatse kugaragaza, anyura muri Mariya, yambara ubumuntu, yambara isura. Muri 53 muri Yesaya, n'umuzasome neza, Imana yemeye kumutanga, yemera kuba intama, yemera kumanuka, aratanga, arabambwa, yemera kuvukira mu nda y'umugore, ariko acamo kugira ngo twebweho aducungure. N'umwana w'Imana wemeye gufata isura y'umuntu, yambara umuntu kugira ngo isura ye ari byitangira, abyemera kugira ngo tubabarirwe, abone uko azaducungura. Ariko yaravuze arimo kwisengera, aravuga ngo muri Yohana 17 ngo data mu gice cya 3 ngo nyambike bwa bwiza, 3 kandi ngo nyambike bwa bwiza na cya cyubahiro nahoranye. Ubwo yararangije umurimo wampaye ndawurangije, unyambike cya cyubahiro na bwa bwiza nahoranye. Yesu yari yaremeye kwikuraho bwa bwiza n'icyubahiro, aza kubana natwe. Ariko ni umwana w'Imana, ni umwana w'Imana, iki ni uwera. Haleluya. Ni igitangaza. Yesaya yaramuhanuye, aravuga ngo azitwa igitangaza, icyubahiro kizaba icye, buzaba ku bitugu bye. Ni Imana ikomeye cyane, ni umwana w'Imana. Imana ishimwe nuko twamusobanura. Murakoze cyane.
urakoze cyane. Iki kibazo nacyo twakikubaza, turakibaza ngo niki cyaguhesha ubugingo cyangwa se kikakubuza ubugingo? Hari icyo wari uvuze kuri Yesu uravuga ngo ntumwamuhesha ubugingo, niki byose. None twakibaza ngo niki cyaguhesha ubugingo kugira ngo tuzabone ijuru, cyangwa se muri iryo juru watuvuze niki cyari tubuza cyangwa ryari duhesha, kugira ngo tuganire na bene data badukurikiye muri iki kiganiro. Wowe ubyumva ute, ubitekerezaho iki? Yego, urakoze cyane. Utubajije ikibazo cyiza, turishimye turanezerewe kubw'iki kibazo. Iki kibazo ni cyiza. Aratubajije ngo niki cyakubuza ijuru cyangwa rikariguhesha. Navuze ngo turaza kwifashisha ijambo ry'Imana. Murakoze kubw'iki kintu mutuhaye, kibazo mutubajije. Rero nanjye nasubiza muri ubu buryo. Hari ikintu ijambo ry'Imana ribivuga muri Matayo ibice 4 umurongo wa 17. Haravuga ngo Yesu ahera ubwo, niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri bugufi. Haleluya. Ikintu kimwe cyonyine cyaguhesha ijuru cyangwa se rikariguhesha, ijambo rimwe nanone, nk'uko twabonye ko Yesu Kristo ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Muri uko kuri n'ubugingo hari ikintu Yesu yatangiye agifata umurimo we, nk'uko twabisobanuriye cyangwa twabisobanuriwe. Havuyemo cyangwa twasabwe cyangwa yasabaga abantu ijambo rimwe, ni ukwihana ibyaha. Mu cyongereza baravuga ngo ni repent. To be repent ni uguhindura ibitekerezo, ni uguhindura umwanya wari urimo na direction, ugahindura intekerezo, ukemera intekerezo zawe zikayoborwa n'Imana, ntuyoborwe na kamere. Yesu niyo mpamvu abwiye abantu, arababwira ngo nimwihane ngo kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Arababwiye ngo nta kindi cyabahesha ijuru uretse kimwe cyonyine cyaguhesha ijuru, ni ukwihana ugahindura intekerezo na kamere ya muntu, hanyuma ukemera ukareka ibibi kugira ngo Imana iguhe ubugingo. Kimwe cyaguhesha ubugingo ni ukwihana ibyaha, ariko kimwe cyakurimbuza ni ugukora ibyaha. Nicyo ngicyo cyonyine numva natangaho nka definition nk'uyu murongo ijambo ririmo ritubwira. Yesu umurimo yakoze umwe wa mbere ukomeye ni ukubwira abantu ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Imana ishimwe. Kimwe cyaguhesha ijuru ni ukureka ibyaha, ariko kimwe cyakujyanisha mu muriro, nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, tukazabura ubugingo nuko twakora ibyaha, ariko kimwe cyo ni uko nanone twakihana ibyaha. Imana irahumurisha cyane. Murakoze cyane. Tugarutse kuri iki kibazo gisa naho gisoza ikiganiro, twakubaza ngo hari itandukaniro ry'iherezo ry'aba bantu bamenye bizeye Yesu nk'uko mwabitubwiye. Hari itandukaniro ry'imfuza ko bose tubona tubashyingura, bamwe imodoka zikabakubita, abandi bakagenda urw'ikirago tukabajyana Rusororo cyangwa ahandi. Hari itandukaniro ry'aba bantu mwatubwiye bizeye Yesu Kristo, wabitubwira muri makeya? Hari itandukaniro ry'iherezo ryabo, hari ikintu mwabitubwiraho? Hari ukuntu mwatubwiye ngo tubwira kuri Yesu itandukaniro ry'aba bantu bizeye izina rya Yesu Kristo nk'uko mwabitubwiye, byaba rihari ngo dusangire n'abaduteze amatwi kugira ngo babashe gusobanukirwa? Watubwira muri makeya kugira ngo itandukanirizo ry'iherezo ryabo niba rihari se cyangwa ntabwo rihari, byose mukatubwira, kuko mwaje gukomosha ku ijuru. Iryo juru hari itandukaniro ryaba rifitanye na isano ryaba rifitanye n'iherezo ry'ubuzima bwabo, mwatubwira muri makeya? Imana ibahumurisha cyane. Navuga ngo yego, kuko itandukanizo rirahari. Itandukanizo warumbaje ngo itandukanizo ry'iherezo ry'umuntu wizeye n'utarizeye rirahari. Nakubwira ngo rirahari rwose, rirahari, kuko uwizeye n'utarizeye, Bibiliya cyangwa Yesu cyangwa ubutumwa bwiza bubigaragaza neza ko iherezo ry'umuntu upfa utarizeye Yesu Kristo n'umuntu wamwizeye rwose rirahari. Reka twumve uko ijambo ry'Imana ibivuga. Ibyahishuwe ibice bya 14 umurongo wa 13, twumve icyo atubwira. Haranditswe ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none
mwumvisha aka kantu, ngo uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ngo baruhuke imihati yabo, nuko imirimo yabo igende ijyanye nabo ibakurikiye. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirasobanura neza, nshuti z'umusaraba mwebwe mudukurikiye, ko itandukanirizo ry'abantu bapfuye batizeye rirahari. Ijambo ry'Imana rivuze ngo hari abahirwa. Abantu bahirwa, nshuti mwebwe mudukurikiye, aravuze ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Ngo umwuka nawe aravuga ngo ngo imirimo yabo igenda ibaherekeje. Ni ukuvuga atanze ubusobanuro neza ko ari abantu bazamisinga, hari ikintu kizabura ku bantu batapfuye bapfiriye mu mwami wacu Yesu. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu Yesu. Ijambo riratubwira ngo umwuka nawe aravuga ngo imirimo yabo ngo igende nabo ibakurikiye. Imana ishimwe cyane. Hari n'irindi jambo risobanura neza mu butumwa bwiza uko bwanditswe bwiza Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice bya 25 kuri 23 kuri 35, ibice bya 25 kuri 35, harababwira ngo azabwira ab'iburyo, azahindukira abwira abantu b'iburyo, muze kwasoma neza, ngo azababwira ngo abwire abantu b'iburyo ngo mwebwe ngo nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha. Azaba ahindukiye ngo abwire abantu b'iburyo ngo ababwire ngo nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha. Ngo ariko azahindukira ngo abwire ab'ibumoso ku bice byabo 40 ku murongo wa 41 kuri iki gice cya 25, ngo azababwira ngo bazahindukira rebe ab'ibumoso ngo nimumve ngo nimuvaho ndi mwakozi z'ibimwe mujye mu muriro w'iteka. Murumva ko hari itandukanirizo ry'iherezo ry'abantu bazapfamo. Ni ukuvuga ngo hari abazajya iburyo, hari n'abazajya ibumoso. Iherezo ryabo ni ebyiri, ni bamwe bazicara iburyo bw'Imana n'abarya bazajya ibumoso. Bazahindukira babwira ngo nimumve imbere mwebwe mwakozi z'ibimwe, kubera yuko mutakoze haleluya, ntabwo bakoze iby'ubushake bw'Imana. Ariko ahindukira babwira ab'iburyo ngo babwire ngo mwebweho mwakunze, mwebwe data, mwebwe nimuze abo data yahaye umugisha. Rero nshuti z'umusaraba, iherezo ry'ahantu abantu ukuntu bapfa rwose riratandukanye. Rero nshuti z'umusaraba mwakoze, nuko nguko numvaga ijambo ry'Imana ryari riduhaye kugira ngo dusobanure nuko iherezo rya muntu riratandukanye rwose. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Iherezo igisubizo ni yego, itandukanirizo ry'abantu riratandukanye. Iherezo rya muntu hahirwa abapfa bapfira mu mwami. N'umwuka arabisobanura ngo n'imirimo yabo igenda ibaherekeje, kuko bambaye bazaba bafite imirimo, ariyo mirimo myiza. Imana ibaha umugisha. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Imana ibaha umugisha cyane. Mwakoze kubana natwe kuri iki kiganiro. Ni ikiganiro twifuje kubaza. Niba ufite ikibazo twazaganiraho ubutaha, nyura inbox cyangwa wandike hasi munsi ya comment, wandikemo comment ugira icyo bituvugaho, wandikemo icyo twazavugaho, twazatumira abandi se tukaganiraho. Turabaza Bibiliya, turabaza turaho bibaye ngombwa turasenga Imana ikagira ibyo ivugana n'imitima yacu. Rero nikaze kugira ngo tubaze, dusobanukirwe, duhugurane kugira ngo tuzagere ubwami. Nikaze rero mukomeze mushireho ibitekerezo byanyu ni ingenzi, ibitekerezo byanyu ni nyamibwa kuri twebwe, kugira ngo biturusheho kwamamaza ubwami bw'Imana. Kandi subscribe kugira ngo tuzabane ubutaha, unabisangiza ahandi. Imana iguhe umugisha. Turabakunda kuri Agape Live Rwanda. Ni mwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuganire, dusangire, tungurane icyo Imana ishyize ku mitima yacu. Imana niguhe umugisha cyane. Turakwinginze kugira ngo urusheho gusobanura ibyo tutasobanura, Mwuka Wera w'Imana arusheho kuganza no gutegeka mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.